isi irimo iratubaza ngo imana yanyu iri he. Ubu ntawe utabikubaza. Ibi byose ni amarenga, ni isiri imana irimo gucira umugeni. Ariko biragoye gusenya ibintu by'Imana mu bantu no kubitesha agaciro, biroroshye. Baravuga ngo niko byahoze. Higa nawe ukabyemera ngo niko byahoze. Ntabwo ariko byahoze. Ibi biriho siko byahoze. Ibi ni ibimenyetso byo gukora ku maso umugeni wa Kristo. Aho kutwigisha neza iyo tujya, ahubwo twigishwa iyo tuva. Isi niyo twuzuye. Ndaho ndimo ndaburana amasezerano, mfite amasezerano mana yanjye we asohoye we. Mana kwambwiye amataje ari he? Avuga ubugamba budaherekejwe n'ikintu, ibintu ntabwo bituramira. Isi zadusuzugura. Ni isi gusa yibereye muri twebwe. Nta n'ubwo umuntu ashaka gutekereza ko n'impanda uri buze kuvuga nimugoroba cyangwa mu rukerera, nishaka izavuye ejo cyangwa ejo bundi, icyo nzi nuko izavuga. Ariko ubu ngubu isanze turi mu biki, isanze turi hehe? Ariko umuhanga wo kumva kumva urugendo ruradukomereye. Maze imyaka itatu ndwaye bikomeye. Apara bya bindi twajyaga twinihisha twirwaza rekareka ngo mutwe w'uruhande rumwe ako kanduka nga ndwara. Kandi byose bikozwe n'isi. Kuva mu cyuma nkagera muri saro byagombaga abagabo. Ubu ndimo ndiga kugenda. Bandoga inyamaswa 122. Amazina Imana irasobanura. Reka mvugemo nk'eshanu cyangwa zingahe ngarukire hano. Icya mbere zari intozi. Intozi zikanduma amano yose nakunama nkazibura. Banduga icyo bita inzoka y'insharwatsi ikaruma hagira nti ngo ahirumye akaguruka akabaye. Hakaba ibindi binsharura ngo zari inzara z'inkurakura n'ibyo byose. Yasharura ngasharurika koko. Oya ni reba mu mugongo ugasanga imisharuru cyakuma mugoru neza nk'uciye mu bisigati bikamusharura. Ariko icyanzengereje bantu guca bita ibinyabwo yabikambaba. Niba hari uwo kizi kubaba nikamba umubiri wose kwa kuntu umuntu akakunga kuba nikangarukire hafi. Dufite intambara ikomeye, dufite urugendo rudakomereye. Ubwabyo ubwibyo ubwabyo izo ndwara iyo hatabaho gusenga, iyi ni Imana yagarutse ku bantu irabitegura gutya pe ngo yongere ikangure abantu. Washaka yabyumva kabiri akabyumva nk'ijwi ry'Imana rivugiye kuri uyu musozi. Zaburi nshya. Muduhaye dushimiye Imana yabyemeye. Hanyuma abaje nyuma bibwira nabo. Nitwa Munyanza Celestine, ndi umupastori na Turutsariya mu mujyi wa Kigali. Intego y'igiterane nanjye barayimenyesheje abami ba mbere, cyangwa se igitabo cya mbere cy'abami igice cyabo cya 19 umurongo wa 7 aravuga ngo marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byukurye kuko urugendo ari runini rugukomereye. Kandi bamaze kwitwibutsa n'ubundi. Hanyuma
Tika tukonjere hona none Yesaya. Yesaya chichao cha mirongo itandatu umurongo wa mbere. Yesaya chichao cha mirongo itandatu umurongo wa mbere haravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Imana ishimwe cyane. Washobora gusoma ugakomeza ukigira hepfo gato. Nkimara kumenya intego y'ikiterane nagize gutekereza kwinshi kandi ijambo ry'Imana riba rigari muri njyewe n'imirongo iba myinshi ariko ubu ntitwayisoma kubera umwanya. Hanyuma natekereje amagambo agera kuri ane cyangwa kuri atanu nkomeje no gusoma hariya hirya ndayibaza. Ijambo rya mbere ni ukubyuka, ariko buriya abyuka uwari waryamye, yari yaryamye, yararyamishijwe n'iki? Ibyo rero umuntu yabikora yabivuga, ariko buriya abambanjije barabivuze cyangwa bazakurikiraho bazabivuga. Icyo natekereje, uyu muntu barinze kumubyutsa aryamishijwe n'iki? Ndetse nahise ngenda ntekereza n'aba bakobwa cumi yari asinziriye nkabo, kandi hari abatarasinziranye ibanga, byarabagoye murabizi. Imana ishimwe ko yamugarutseho ubwa kabiri. Haleluya! Turamusinzira ariko njye katugarukaho. Kubyuka ni ikindi, ubwo gusinzira ni kimwe, kubyuka ni ikindi. Kandi hari umuntu ubyutsa, njya mbona abana bajya ku ishuri akanga, ukagira ngo yanabyutse ahubwo yakangutse bukavugana, wagaruka asanga rugiye arasinziriye. Ariko sijya mvuzira ijambo ritambuke, iki gihe si cyo kwisinziriza, ntabwo ari igihe cyo kwisinziriza. Najyaga nigisha rimwe na rimwe ukabona nk'umuntu yasinziriye mu iteraniro, mwamubwira bagashaka kumukangura abadiyakoni, ntimumwihorere, iminsi izamukangura, iyi si izamukangura, ntimumwihorere. Ndatekereza ko atari igihe cyo kwisinziriza. Ntarakomeza muri ayo magambo mbabwira irindi natekereje, nicaye hariya navuze ntariko yaba abantu bari bakibasha kumva neza ijwi ry'Imana. Iyi ntego ni ijwi ry'Imana, iyi ni Imana yagarutse ku bantu, irabitegura gutya pe ngo yongere ikangure abantu. Washaka yabyumva kabiri, akabyumva nk'ijwi ry'Imana rivugiye kuri uyu musozi. Sinjye wayiteguye, bayiteguye Imana ibahe umugisha. Irindi jambo ni ukurya. Kurya nabyo babwire mudamu wanjye, ntitujya tuvugana nabi, imyaka 40 n'ingahe irashize, ariko hari akantu nabonye atankundaho, ikintu cyitwa kurya. Ashyiraho byinshi nkamukoma ntikire umwe atututuntu. Ubuse natekeye iki? Ubuse na mbese hari abantu barya bakarya nabi kandi bitabuze. Inda bayora bigatakara, bayipfusha bigatakara, kandi bihenze nk'iki gihe. Ibyo tubireke byakumvwa n'ushaka kumva. Ushatse wabyuka ukarya, kandi ukarya ugahaga, kubera ko ni ijambo rindi ngo nkurikijeho urugendo rudukomereye. Ubu ni mu mperuka, ntabwo umuntu yavuga yahuranyije yaba yabuze ubwenge, kandi nta muntu winiga uramenye. Ngiye kwiniga ariko abenshi tuziranye aha narahagenze, ariko nivuga burya nabwo naje nkererewe, ariko hari ibyo twavuze kera, hari ibyo twahanuye kera, hari ibyo twatungaga urutoki
bene byo batatureba ariko ubu nukuzigara ariko umuhanga ukumva kumva urugendo ruradukomereye rurimo ibintu byinshi reka nivu sinaheruka gahanga maze imyaka itatu ndwaye bikomeye apara bya bindi twajyaga twinihisha twirwaza rakaraka ngo mutwe w'uruhande rumwe ako kanduka nga ndwara kandi byose bikozwe n'isi cipiyane yarawe yaransuye yarabizi kuva mu cyuma nkagera muri saro byagombaga abagabo ubu ndimo ndiga kugenda barandoze baranyemeza neza ubujyo bya bintu twivugisha kandi uziko nasengeraga abarwayi murabizi babizi ariko bangenda buke nanjye buke twese turi abantu bandoga inyamaswa 122 amazina imana irasobanura reka mvugemo nk'eshanu cyangwa zingarukire hano icya mbere zari intozi intozi zikanduma amano yose nakunama nkazibura ubushagarira bukuzura umubiri wose umuriro ugahinda bitangaje ibi nkumva amaguru arashaka guturika cyangwa amano ngo aturike nkumva aturitse aribyo byaba byiza ngahumeka banduga icyo bita inzoka y'insharwatsi ikaruma nkagira nti ngo ahirumye akaguruka akabaye hakaba ibindi binsharura ngo zari inzara z'inkurakura n'ibyo byose yasharura ngasharurika koko oya nireba mu mugongo ugasanga imisharuru cyangwa ku maboko neza nk'uciye mu bisigati bikamusharura ariko icyanzengereje bantu guca bita ibinyabwo yabikambaba niba hari uwo byikizi kubaba bikambaba umubiri wose kwa kundi umuntu agakunga kuba bikangarukire hafi dufite intambara ikomeye dufite urugendo rudakomereye ubwabyo ubwibyo ubwabyo izo ndwara iyo hatabaho gusenga ngo abone agurije amasengesho bayanyishyure ntabwo aba hakiri uko hanjye ibyo ubwabyo byabyutse umuntu agakanguka kareka kwisinziriza kubera ko iyo hataza kubaho imbaraga z'imana zikorera mu itorero zikorera mu bera nanjye ngo bantabare simba mpagaze ahangaha ubuse murabona iki ibirara ku iduka ryawe ku muryango ntubizi wibyukira nahandi ibyo tubireke hanyuma ibijyanye byo mbyihorere ahubwo nongere mbibutse nk'uko babirimbye Yesu ari hafi nabyo byakangura umuntu Yesu ari hafi nakubutse babivuga koko nanjye ndabivuga ndetse hari igihe byiye gushyuha muri bibiri iri bujyere abanyamadini twaraye kuri stade ndabyibuka sinza rubonabona niyo yari ifite ububyutse mu gatsatariya naho bita mu mibare abantu bakaza hariya hose abagore bakaza bakiyogoshesha ati munyogoshe umusatsi impande itavuga ukindiho bati ni ndabikubwiye iki rimwe n'imwe bakabyanga kumwogosha batereka reka akajya muri sara akabyikorera saa sita za nijoro zigeze babona nta kintu kibaye uwafashe ijambo aravuga ati nimushira ubwoba byari iterabwoba ry'abanyamadini ati nta kibaye bwakeye mu gitondo bawutoragura wa musatsi aho bawutaye bawusubizaho urwagwa rusubiraho tumera nk'abamwaye
ariko bitinde bitebuke Yesu azaza kandi bimenyetso birahari pe kere kutumva radio na televiziyo uhumva ibyo abisiraheli na bene wabo uhumva ukurikiranure kujya kandi ikintu ki aho bigera bikanyica gusa ubu noneho ni amagambo nk'abiri icya mbere ni ijambo ryitwa uruzi rwitwa Ufurate ngo ruzakama kugira ngo inzira z'iburasirazuba zitegurwe ubwo ni binini ntabwo ushaka kubijyamo ariko wajya kubaza amateka nona ugasanga uruzi rwarakamye pa ko nukuri rwarakamye kugira ngo izo ntambara za zose zibyare bya bindi bya bindi hanyuma iri ni ijambo rinyica ni ijambo ry'igitambo bazatamba batashye urusengero inka irahari inka inkingi mba yabiri bazatamba inka zimara imyaka ingahe ni mike abona yesu ari hafi noneho ngahita rero ngira impungenge ry'ijambo rivuga ngo uzajya kurutaha urwo rusengero ari we Antikristo kuko azajya kwiyerekana akajya kuvuga ko ari we Mana ntazavuga iryo jambo itorero rikiri mu isi abera tuzaba twaratashye si hasigaye ikikoko iwacu musanze abantu baganiriye kare birambya birambabaza yego ntibakijijwe ariko bambabaje bavuze ngo hateye icyorezo arakanyere niwe inzoga ngo kizamfate nibereye mu mafuri ngo kizamfate ntumva mwogakizwa aho mutakirijwe ahubwo y'imitekerereze iteyite abantu babona ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu aho kwezwa ahubwo bagahitamo yo kujya kwanduzwa ariko ngewe rero ngewe nuko mvuga ibindi mo ndabivuga kandi singira mbere nyuma y'ibyo navuze ntuzabishakira inyuma ari narababaye ngewe numvisha abakristo kandi bari babimbwiye nyine barambwira bati bati pasite bati murajya he te murajya he ko mwavuga ati insengero bazifunze none bati murajya he murajya iki ko mupfuye wenda nidupfa ku by'umubiri wenda ariwe ko mwabikekaga uguze mwebwe ubugingo iby'ubugingo muzabikura he mwe ni muzakagara namwe mu bugingo aho gusenga no kwinginga muri mu birori muri mu byishimo uretse ko njyewe nyine njyewe ndanabaganizaga n'abasata ntabwo niba rero mutegereje ko mburara njyewe sinapfa kuburara njyewe Celestine kujya kwisurisha Sipiriyane saa sita zenda kugera bava nka nabona badashyize kuziko kajya gusurira mugenzi we abantu tuziranye najya kwahitura byone ashara karakara ijya tubira iki ibi byose ni amarenga ni isiri imana irimo gucira umugeni ariko biragoye nkunda kwigisha ngira n'imfashanyigisho ariko si imigani y'abakecuru bafite icyo mvuga imana iyo usenze ugashimikira yakugendereye ubona ibabaye urabona ibabaye ukuntu ikora abantu ku maso bakanga ntibahumuka kandi kubakora ku maso inshuro nyinshi ni ibimenyetso ni ukugenda igaragaza ibimenyetso indwara z'ibyorezo inzara ibishyitsi hamwe ubuse reba mu kwa cyenda ubu turi mu kwa kangahe hano mu kwa cumi nta n'umugondoro w'igishyimbo ubwo se niko byari biteye nubiragwa nk'irimo gucika kandi igiye gutangira inyagiye nka gatandatu kuva ngende vire mu rugo inyagiye haruguru rugo ndagira mu rugo gasaga nayo ndagira najya kuri moto ikanyagira ndagira twajya tugasanga ivumbi ririrenga ibyo saba ari ibimenyetso
cyo gukora ku maso ku bantu basinziriye abenshi banisinzirishe. Umugabo umwe rero ngo yari muri etaje hejuru, noneho abakozi be nka saa sita mu kiruhuko bicara muri jaride nini, abashoferi bo baboyi ba jardiniye benshi benshi bapuranto n'abandi. Ariko muri iyo jaride haza kuvamo kuzamo uruziramire rutari uruzwi ko ruhaba. Uruziramire rutangira kubagota ngo rubafatiremo, hanyuma shebuja hejuru muri etaje yarabibonaga ko batarubonye, ashaka uburyo yabacira isiri kugira ngo bakebuke, noneho bereke ko icyago cyabegereye. Abakire rero bagomba kuba batazi kuvuga ngo si kwa kundi nyine abantu babyo, noneho buri kintu yakora ngo. Ariko ajya mu nari mu kabati niba muri firigo akuramo bya bindi bakire bya pome n'ibiki byose arabatera bya pome bibikubise iruhande, aho kugira ngo barebe aho bivuye bahita bihekenyera baririra tu. Pome zirarangira, imyembe irarangira, amaronji arangira, bimwe biba nyine aho mu izo nzu z'abakire banze kureba hejuru ngo aravuga ati sawa abantu ndabigenzane koko. Sinzi ukuntu yabonye ku ibaraza uruce rw'itafari abafundi batakuyeho, inzu yari yuzuye vuba, atora rwa rutafari arahurutura arakubita. Uwo kikubiseho abonye ari igitafari ariko ubundi ndeba tumaze sha hejuru ari ajya areba hejuru kubera urutafari ko murashaka iki koko. Mwareze tukareba yo igitafari kitarara, iravuze ngo nimubona ibyo byose bibaye muzubura imitwe yanyu murarame murebe igihe cyo kuza k'umwana w'umuntu kizaba kigeze. Gusenya ibintu by'Imana mu bantu no kubitesha agaciro biroroshye, baravuga ngo niko byahoze. Higa nawe ukabyemera ngo niko byahoze, ntabwo ariko byahoze. Ibi biriho siko byahoze, ibi ni ibimenyetso byo gukora ku maso umugeni wa Kristo. Satani yaratwibye. Ni kwa kundi ijambo rivuga ngo ni umwanzi wahengereye abantu basinziriye abiba mu rukungu. Sinzi ukuntu yinjiye aho kutwigisha neza iyo tujya, ahubwo twigishwa iyo tuva. Isi niyo twuzuye, ndaho ndimo ndaburana amasezerano, mfite amasezerano mana yanjye we asohoye we. Sinzi mana ko wambwiye amataje ari he. Itaje si cyo kibazo, njyewe naje mu rusengero ubundi ishaka kandi nta ndwara zishakira mu rusengero, ubundi hanze niho bishoboka byihuse. Ariko urara muri etaje urya narara mu cyumba kimwe kimwe n'urara muri nuza na urara muri kimwe. Ariko icyo nshaka kuvuga ni ukuntu ubu n'isi gusa yibereye muri twebwe, nta n'ubwo umuntu ashaka gutekereza ko n'impande uri buze kuvuga nimugoroba cyangwa mu rukerera nishaka izavuye ejo cyangwa ejo bundi, icyo nzi n'uko izavuga. Ariko ubu ngubu isanze turi mu biki, isanze turi hehe, turi mu biki ubu se? Uretse ko maze wenda iminsi ndwaye ntagenda cyane, ariko nk'umuhanuzi ubumuza amakuru tuba dufite ukuntu angana, ni ukubona abantu bagenda ariko umubare mwinshi. Iby'ubugingo biri kure, Imana ijwi ikadushyira ku karubanda twa mwara, abantu bamwara abantu bakumirwa. Ariko igiduhishira ikadupfuka shamani, Imana izi kurundarunda ikaturundarunda. Noneho byagera nk'iki gihe rero ikavuga ati ariko mwakangutse, ariko mwakangutse mukambara imbaraga. Kanguka wambara imbaraga. Nkunda kwigisha iby'umwuka wera kandi mwancokoje we
nanga kuje ariko nubundi birasa nubundi kuko iriya se ko yari iby'umubiri bisanzwe barabu umubiri rego yavuze ngo uzajya kanani niko nani igihugu niba uzajimizabibu ni imizabibu kina nariye numva ni naryo hacyane irimo gasuka rwenshi keka nibyo bampaye bacuze ntahatariyo ariko naraguze numva nani ngiye kuba nk'umugabo umwe wabajije pasteur yashaka kugwa umugabo yari yenzaga kandi yari mwarimo akagira ngo ariko mushumba wabya mwijuru tuzabye iki ngo tuzabye amatunda uko urumvisha ataryohara undarambwira ati nibyo amaso atigeze aba nibyo amatwi atumva iyo umuntu ashaka kugwa ariyenza akagenda ashyira mu mubiri ibintu byose azabaza ariko twebwe si ibyo kurya by'umubiri si amazi mu gacuma ni imbaraga z'umwuka wera imana iduhamagarira kwambara hanyuma iyo ugenda inyigisha ku mwuka wera hari undi muntu nawe wakundaga kwigisha nyine cakira iraguteturuye bagutekeye ifiriti bagutwaje marete noneho tujya turaganira gusha bya bintu uvuga buriya ni ibiki koko aravuga ati wese ibyo uvuga ni ibiki twese ibyo byawe by'umwuka wera bazabirya noneho abantu barisonze bimereye nabi ntabwo iby'umwuka wera bazahurya se mama ngaho ntibabwira iby'izina weze kuko bazabibona wowe ibyo baguye baracakira buriya barabicakiye barabibonye ariko imbaraga z'umwuka wera ntabwo ari kwa kugira gutya ni imbaraga z'umutima ni imbaraga zishobora gutuma umuntu aresista mu byago iyi ndwara yarandiye imiryango yacu irahaguruka baza kureba bamwe bakajya banjyana kwa muganga byo guhinyuza nca mu byuma n'ibindi bakanyishyura amafaranga biranana birabura hanyuma b'abapagani bati rwose ntabwo wapfa gutya tuzi Tanzania tugiyende tubanze dukubitisha inkuba abantu bagukoreye ibi bintu ntabwo ahantu uzabasa batugupfuye nabi batugona ubugugu bw'amafaranga avuga tuyashake ni nayo baramwaza imana irarebera avuga ati barakumwajije ndaje nkunamura icyo nakwigishaga ndagikwigishije none dore narahagura haleluya ariko izo mbaraga zihakanira satani ntugire ngo ni imbaraga zayo uzi ko umuntu akurangira genda ufata igikakarubamba n'urugero n'ikirogora ibyatsi by'abanyarwanda bisanzwe ukandisha ku maguru ati nakandishaho wumva birazimyemo gakeye mu kanya ariko ibindi bimwe bijyana gahe ahita mbimena namara kubimena bikagaruka bikandumbagura kandumbagura nkafata wajya kubirebaho nabimenyera nkajya nkabigarura nihatabaho imbaraga z'imana bizatumagura tuzagamburura ubwo nawe ndimo kwerekeza ariko hari ibindi biruma kurusha ibyo ngibi by'umubiri rajya hari ibindi birimo guhiga ubugingo reka mbabwire torero ry'imana ubugingo bwacu bwaratezwe n'ikigo bwaratezwe icyakora nongere mbatangarize ko utega umutega ikiguruka kiwureba abayuhira ubusa itorero rya kirisito ririho kandi rizagumaho ahubwo rikeneye kubyuka rikongera rikambara imbaraga rikarabagirana nko mu bihe bya kera narabivuze kandi sinibeshye itorero kwanza rirya iri n'iryo nzi ngewe we rya bidini birareba ngewe nabwiye abantu ngewe sindi umu adeperi uticyo ngewe ndi umupanekote wo muri adeperi mbisubiremo ngewe ndi umupanekote wo muri adeperi naho niba uri umu adeperi gumana ubwo biravuga umunyamwuka iri ni itorero ry'abanyamwuka kuri bo muri umunyamubiri ni uguherekeza ariko ubwo icyo mvuze ni iki mvuze kuba ufite umurongo neza w'agakiza
utanjyana muri byishwe nango mvuza batitira urambabarira barabyigirisha karwabyigirisha rero hatabaye imbaraga z'umwuka wera ngo Imana imanuke irwane mu bushobozi bwayo irwanirira abantu bayo twaba twararuhiye ubusa nta n'umutaru twatera ukurikije imitego itezwe muri isi ntiwabya utayiramije ndavuga kera hazaza hamberaho ntiwabya utayiramije ntiwanywa utayiramije ibindi nawe ubyongereho ariko ikintu cyitwa kwizera imbaraga z'Imana bizadushoboza kandi uye Eliya turimo kuvuga mu bantu bizeraga Eliya arimo kubona agenda akavuga ngo noneho abwira umwami vana abantu mu rungu abangabo ngo basenge Imana basenge na Bayali vana abantu mu rungu abangabo Bayali igaragaza imbaraga zayo cyangwa uwiteka agaragaza imbaraga ze hakoreshejwe gutwika rya bitambo iyo murabizi kwanza munabanze mwebwe mubanze mutavuga ngo ndabanje biremera ngo namwe byari kwemera ngo nawe ati ngaho ni mubanze barabanza biranga ndaba kujya muri izo nkuru murabizi byanze ageze twatavuga mutavuga ngo nawe nawuhishemo mbere ngo muriro wena ngo nawishe no ngaho ni musuke mamazi murengeze barasuka bararengeze Eliya nubwo ntari mari ndabikeka ahita yigendera aravuga ati Imana ngo ngugwe nyine ngushyirishijemo wirwarize ugaragaza ubumana bwawe havuze ko ushobora byose ubwo ni nibitaka ubwo bazajya bakubangikanya oh haleluya Imana iravuga iti rekareka ntabwo nakwemera kumwara ubusa nibwo izamwara mu kigeni kumwibwira ntibishoboka nimureke tubiterure tubiharire haleluya ubundi murebe amahindura y'Imana yongere igaruke ku itorero ubwa kabiri Imana ishimwe kanze ndebe no ku isaha ntabura ubwenge natera cyahari nyinshi ubu mu by'ukuri turetse kwirarira isi irimo iratubaza ngo Imana yanyu iri he ubu ntawe utabikubaza kandi koko nakuntu abantu barimo gusenga n'abampa ibyifuzo ariko Mana ngo busa ngo mbese Imana bayigaye bayishyizeho umugayo ibintu byose babigeretseho bavuze ko bambwiye ngo nguzampa ngo urugo ngo uzaruma narashaje bavuze ngo uzampa ibiryo se uzamemenye yarakutse bavuze ngo uzampa urubanza rwabaye urubanza Imana mwayihoreye ikagumye ikitwa Imana ahubwo twe tugakanguka tugasenga tukarya tugatora impamba tukagira imbaraga z'umwuka wera ko nabonye arizo zadutabara muri iki gihe Mana nge wongera unyihera izindi mbaraga umpa impamba muri uru rugendo rero nge ngomba ko kongera nkikangura ibyo kwisinziriza nkabyihorera kandi buryo umuntu apfa yumva sinarwaye se uya ndohanda rwanya ukarwanya umuntu apfa yumva ubu rero umuntu ku giti cye apana iby'amadini ntawarubara ibyago ntiwamenye iherezo ryabyo umuntu ku giti cye ukwiye gukanguka wowe wenyine n'ubugingo bwawe nta urebeyeho twageze amahirwe twize neza abenshi
kwiza ubugingo neza cyaricyo biriya abantu turabahisha ndavuga ibyaha turabahisha ariko imana ntago twahisha mwisirayeli yigeze kutwigisha mwisirayeli umwe yaje hariya mu mujyi aratwigisha atubwira ngo yesu naza naza ngo abantu bibaza ngo ukuntu ngo naza guca urubanza ngo nta bintu byinshi ntabwo muzajya muvugana ngo wongere umusubize ngo yango habyari impamvu ngo azajya yinukirize ati ibumoso iburyo nta bindi nta bagabo bo gushinja nta ajya rero umuntu udakaraba ari ubwe nawe arinukira batagombye kumubwira ko mwaretse ariko rwose ko umuntu namuvuga nitonze kandi si ukuntu arimeze ubundi mwaretse kuko pe njye nabwiye abantu ni koko tugiye gupfa nk'abakafiri abantu batigeze bamenya imana batamenye kristo kweri ariko uzi ko bibiri ivuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari we mana yonyine bakamenya ni wowe yatumye ari we yesu ega hari ubugingo buhoraho abantu twamenya imana neza rurema ntituyitiranye tukamenya na kristo imbabazi dupfuye dute koko noneho rero nitugumya kwisinziriza imbaraga z'imana ntizidukoreremo satani ashobora kutugenza uko ashaka bikemera ariko nihabaho imbaraga z'imana ntibizamworohera kuko amezi rero yamuhaye yo gupfa byaramurenganye imyaka iramurengana n'ubu dore turacyariho na bugingo n'ubu kindi buriya itorero muri rusange ikintu cyaritabara ni imbaraga z'umwuka wera zarikoreramo ubu satani yaradupinze ariko ndagira ngo mbabwire ko yesu agiye kudupingura akoresheje imbaraga z'umwuka wera umuntu yagiye gusaba serivisi ahantu ni umwana wabaga hariya mu rubonobono reka ne kuvuga izina ajya gusaba serivisi asanga barakinze kandi yari serivisi rwose imufitiye umumaro iryo joro uwo munsi yabipfa yari kuba yononye ibintu byinshi cyane hanyuma abona rero umubosi imodoka igeze nka hariya kuri kaburimbo irimo irashaka kwinjira mu muhanda arirukanka ayihagarara imbere ariko ubundi kirazira nk'ubwo n'uwo muntu ntabwo wamuhagarara imbere gutyo agira ati imodoka arayitangira fungura ibara ati niki ndati bose hari ibintu nje kureba none wakinze kandi niwe wagombaga kubima undi avuga ati uri muzima cyangwa none uwo muhungu arimo arunguruka mu modoka avugana na bose arambwira ati ariko bose wimbwira nabi uramutse usuye ukampa ibintu ushaka nakubwirira imana yanjye icyo kibyimba kiri hejuru y'impyiko y'ibumoso ikagikukuriraho naho umuntu amaze iminsi aciye mu cyuma bambwiye ko afite ikibyimba ku mpyiko y'ibumoso bose aramubwira ati urimo urakireba tusi icyo ndimo urakireba hejuru urakirebara utekereza ko atasubiyeyo akabimuha avuga ubugamba budaherekejwe n'ikintu ibintu ntabwo bituramira isi zadusuzugura yewe imbaraga ririmba imbaraga natwe imbaraga hariya imbaraga namwe imbaraga ngo nange imbaraga nawe twagiye mu bintu dukina tujya guhangana na satani mu isi ye tuzagenda tuzaguruka nka guhe mwabe mubivuga ariko noneho araza akagukubita ishoti ateguruka ndebe ukareba ugasanga
ineza isigasiga gusuzugura ikigendera ariko reka mba humurize kandi nsoze igihe satani yibaga ibintu bya yubu atwara bya bindi byose budi imana ntiyari yicaye nari imigenda yegeranye inkunga zo kuzatera yubu hanyuma y'ibyo haleluya ubu ntibugire ngo imana yacu iricaye irimo irarundarunda imbaraga z'igitangaza kandi mwagira ngo ndimo ndivugira uzabaze ntabwo ari uko itorero rizasoza oh haleluya ntabwo ari uko itorero rizasoza ntabwo rizasoreza mu gasuzuguro abami bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba babyuke baje kureba kurabagirana kwaryo haleluya ikibura kwari ukongera kubimenya twebwe habeho gukanguka habeho gusenga tutagiye kanyarana kizabonwa kanyarana agiye mana yanjye sinzabona nyuza hirya hariya ndavunika wenda pfawe harambunda nisaziye nabwira abahungu twari turi kumwe duhinire hafi bakanga ngo mpaka tugiye ngo hejuru iriya biriya ntibigikora biriya ntibikiriho biriya byabaye bitoya ariko kanyarira imbere y'igitanda cyangira hari cyangwa kizabonwa kandi no kuri kw'imana tugize tukajya nk'umugambi nk'ijoro rimwe twese uko tungana gutya tukarara dupfukanye imbere y'igitanda umwe ukundukwe iryo joro ryabyara ikintu ariko twibereye mu bindi kandi amarenga aragaragara nabera reka ndekere aha ngaha dusenge ujye umwana w'ubugingo reka mbabwire bibiliya ivuga ngo ab'imana bumva ijwi ryayo ivuze barumva umuntu w'imana byonyine intego y'iki giterane yamukora ku mutima akavuga ati ariko ubu ndisinziriza mu biki n'aya marenga yose arimo kugenda agaragara ndi mu biki agakanguka agasaba imbaraga zo kunesha ibyamuneshaga agasaba imbaraga zamwamururaho imbaraga mbi ziriho ubu ngubu agasaba imbaraga zo kurwana muri iyi minsi izaza njyewe inyitereye impungenge ntavuga ubwoba mukansomera mu byahishuwe ngo abanyabwoba ni impungenge iminsi nteye impungenge pe kandi njye izi ntere mfite amakuru nyamara n'aha narayabahaye mana tugeze mu cyerekezo kibi tugeze aho tugonze urukuta rukomeye tugeze mu bunyerere tugeze mu ikorosi rizakatwa n'umuhanga ubugingo abantu bakazabutakaza bikinira bagira ngo barakina bagumya kwihesha amahoro ngo imana ngo kameme imana ntigira kameme bo tujye gusenga ubu se ugira ngo ndanihanisha turakihanisha se ubu niko bibwira reka turabwira abo bugingo bafite ubugingo murwane ku bugingo bwanyu amavuna turavuna ngo tubajyane hehe kera twagahamagara ngo twanze tukabaririmbira akabona guhaguruka ntawakuririmbira ntiwabatijwe kiza ubugingo bwawe utabara ubugingo bwawe natwe twabigiyemo kera turimo turasaba imbaraga bundi bushya twinginga imana ngo yongere tugarukeho nimuhaguruke dusenye imana yongere tugarukeho reka nsabe hariya pasiteri yigire hino aze hanyuma adusabire nawe yisabira twese turi ku rugamba reka dusenge imana kandi twongere tubyuke turye urugendo rurakomeye data twese uri mu ijuru nyiricyubahiro ndagushimye ku bw'ijambo ryawe rigeze ku bwoko bwawe
ndagushimye kuko uduhanuriye muri ubu buryo. Ndagushimye kuko ukoze imirimo n'ibitangaza mu itorero. Ndagushimye kuko wigaragaza uko bikwiriye mu gihe nk'iki. Uri Imana ihoraho. Nyiricyubahiro, umwami w'amahanga, ndakwinginga kugira ngo ubwoko bwawe ubugaruze inshyimbo yawe, kandi ugaburira abantu bawe barya bahage. Koko Data, turabizi kuri urugendo ruri imbere rukomeye kurusha urwatambutse. Ndakwinginga kugira ngo imbaraga zawe ziva hera zigaragarize mu bwoko bwawe, kandi zikora imirimo n'ibitangaza. Abantu babona ubugingo, kandi babona ubugingo, kandi babona ubugingo bwinshi. Haleluya. Ndakwinginga kugira ngo imbaraga zawe zigaragaze, kandi abantu bawe bahembuke. Uwiteka Nyiricyubahiro, wongera ubaremere ibishya, babone ubwiza bwawe mu bihe birushya. Kandi Uwiteka, aho urugamba rukomeye, aba ariho wigaragaza. Mpamagaye Mwuka Wera, kuko ni wowe ufite ubushobozi, ni wowe utegeka, kandi ni wowe uhindura, ni wowe uzana ubugingo, ni wowe urema. Uwiteka Nyiricyubahiro, Data wa twese, aho ibigeragezo biri ariho havuka imbaraga. Uri Imana ihoraho, kuko uri Imana ifite ubushobozi. Nta wa muntu wakubanjirije, nta n'uzaguheruka. Iteka ryose wamye uri Imana, kandi uzahora uri Imana. Uri Imana ishobora byose. Ndakwinginga kuko itorero ari ryawe, riri mu biganza byawe, kandi ubwoko bwe bukaba buri mu biganza byawe. Umwuka wawe wera yongera agaragare, kandi ibihe bya kera byongere bihaguruke. Uwiteka Nyiricyubahiro, wongere wigaragaze, wongere wigaragaze, ukora imirimo n'ibitangaza. Data, utange kwizera mu bwoko bwawe. Icyubahiro kibe cyawe Kristo. Amen.